akamenyetso karanga abana. Burya abana bakunda kurangwa rimwe na rimwe no kwinyarira. Akabikemura rwose, ariyo mpamvu babambika amaranje n'amapampex, ibyo byose bakamwambika kubera ko bazi ko ari bubikemure. Yaryamara birangiriza aho ngaho. Abana barinyarira, nta kibazo afite, ashobora no kuva aha ngaha akajya kuri aritari ku ruhimbi ari kwikinira no mu nzu y'Imana aho abantu bateranye, akagenda uwajya kubona ukabona aranyaye kandi agaseka kuko ntacyo bimubwiye. No kwinyarira abana barabikunda burya. Ariko hari igihe usanga afite umubyeyi agafata igiti akavuga ati nkurikije imyaka yawe ntabwo akagombye kuba ikinyara mu buriri, agacisha agakwita ati nukuri n'ikindi gihe. Bene data, nyamara ari uruhinja bazimesaga bari kuvuga ati umwana nukuri iyo waranyaye, ariko hari imyaka umwana ageramo nyina cyangwa se agafata igiti agakubita. Bene data, niba abana b'abantu turambirwa inkari z'abana twibyariye, Imana yo mu ijuru ninejejwe n'inkari z'abadacuka mu rusengero. Burakeye umugabo ngo yaguye mu busambanyi, ngo nongeye naguye ngo aje kwatura. Nta gufata icyemezo ngo ucike kuri uwo munuko wo kwinera. Ndetse ukageraho umuvuga butumwa ukajya kwigisha abantu ukirigisi ukicituma mu myenda ugisamba ugitingana. Niba ababyeyi barambirwa inkari bakaramirwa kumesa imyenda y'abana babyaye, Imana niyo izahora ikumesera iteka nk'itarambiwe uyu munuko mu itorero no mu bashumba bakikinera bamwe bakinyarira. Ngo wagoye kuki udacika ku nkari ku bintu byo kwinyarira no kwinera, ugahora uboza imyenda, ugahora uboza amatera uryamaho, kurara uririmbamo ugahora hanukamo ubusambanyi hejuru yawe. Itorero usengeramo hagahora hanuka ubusambanyi, itorero uyobora hagahora hanuka umwuka w'ibyaha by'urukozasoni, gukuramo amadu, ubwicanyi no kugambanirana, hagahora hanuka amoko, ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa, hagahora hanuka ubujuru, uri igisambo, uri umudiyakoni wiba amaturo, uri umuntu w'umukristo ukijijwe ari uburana imanza z'amahugurwa iby'abandi. Kwambara ubusa k'umwana ntibimutera isoni, ndakurahiye. Nta kibazo umwana yagira kuko yambaye ubusa, reka da, kuko batarashyikira ijambo ubusa icyo ari cyo. Ariyo mpamvu ushobora kubona arwanira no kwiyambika ikabutura akayicisha mu mutwe, ushobora no kubona wamwambitse ukabona bikuyemo anejejwe no kwambara ubusa akagenda yiruka ari guseka kuko ni umwana. Nagiye mbona abana bato cyane cyane nk'abakobwa, reka bariho ntangarugero utwana tw'udukobwa duto bakatuzana nko mu materaniro, nyina yakambitse agakanzu keza. Abagore bazi gushyeshyereka, ibyo bita gushyeshyereka, kubyinirira, ati mama shenge we, gikobwa we, wambaye agakanzu keza, wajya kubona ukabona umwana arazamuye akazamura kagakanzu, tido harimo n'ikarisho, tido harimo n'ikarisho, papa yanguriye ikarisho, ati reba harimo ikarisho iriho udusharo. Kubera iki? Ni umwana. Bene data, mwabagabo mwe nawe wakwambara suveto migura 100, washima mu rusengero ati murebe nambaye suveto migura 500, wenda tubare iramutse ibayeho wayerekana. Washyikiriye kwambara ubusa icyo ari cyo. Hari ibintu tutagombye kwerekana, kugaragaza isoni z'ubwambure. Bene data, mwabagore mwe, hari ubwo wakwerekana agasutiye ati murebe ndashimira Imana ko nambaye isutiye ihenze. Ibyo ni ibintu biteye isoni, ntiwabigaragaza nubwo yabihenze, nibanga riri imbere. Hari ibintu utakwerekana biteye isoni. Imyaka yawe, icyiciro ugezemo, kuba ukikigishwa kwambara. Uri umubyeyi bakaba bakikwigisha kwambara. Uri umukobwa ngo y'amajipo asatuye mu ngwero z'ibibuno bakikwigisha kwambara imyambarire. Uri umusore bakikwigisha kuzamura imyenda gutagaragaza amasuvetoma n'amabara yazo wambaye. Muri umukobwa ni ngombwa ngo amabere yawe n'indi uyashaka kuyareba bayamenye se bitanga iki. Mwene data, imyaka yawe ugezemo, waba usengera kwa padiri nk'ibindeba, waba uri umuprotestante, aho uri hose ni gute umusiramu akurusha kwambara. Umugore akitwikira mu musigiti utabona mu ntege ziwe, masera kwa padiri akambara ntubone mu ntege ze, ariko wowe uzura umwuka wera, wowe wumvisha ubutumwa bwiza, ni ukuri bw'ubwami bw'Imana, ukumva ijwi ry'Uwiteka, ukangukiyanda ariko ukambara ubusa. Turagushimye Mana Data wera wo mu ijuru, turakubashye cyane kuko uri Imana nyakuri. Nta yindi Mana iteze kubaho, nta n'indi izabaho.
ntayizagusimbura. Turagushimiye kudashyirwaho n'ibihe, ntabwo ari abantu bakwimitse. Uri uwera, haleluya. Niweho ndiho, niweho uzahoraho. Ni wa muja wawe wambaye kubora no gupfa, ni wa wundi ugaragara nka urunyo, umunyorogoto mu maso yawe Uwiteka. Ndagayitse imbere yawe, imbere ya byose ndagushimiye ko washimye nanjye ko navuga izina ryawe, nyamara ngayitse mu maso yawe Uwiteka, Mana y'abasogokuruza Aburahamu na Isaka na Yakobo. Wongera ushyirwe hejuru. Ni wowe wicaye hejuru y'abakerubi n'abaserafi, ni wowe baramya ubudasiba. Ndagushimiye ko Mwami uri hejuru y'amahanga yose. None Mwami, akanwa kanjye kaba impanda yawe wivugire, mbigikoresho mu gihe nk'iki, kandi ushoboze kuvuga ibyo washatse kuruta uko njyewe mbishaka. Unyemerere Uwiteka abaryumva rigiraho ribakurira ijambo. Mwami Imana, ibitekerezo byanjye bihagarare. Mwami Uwiteka, kwera kwawe bari kukururuka, umwuka w'Imana amanukire muri njye, mvuga ibiguturutseho, ibyo ushaka kubwira abantu bawe. Urakoze kubyumvishije, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Muraho yemwe. Ku mazina nitwa Riziki Chantal, ndi umukobwa. Ndashima Umwami Yesu, yangiriye neza, ampa agakiza. Nubwo byari bigoranye, ariko Imana yampaye agakiza. Nciye mu nzira ndende yo kujya kure yo hirya mu bihaye Imana, ariko Yesu yaje kumpa agakiza. Ndamushimira rero kuko nubundi utagira ngo naraguye, nubundi nihaye Imana, ndamukorera. Nukuri tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Umwuka w'Imana mpaye kubwira abatuye isi, rirakureba aho uri hose, uri we wese, iri jambo rirakureba. Riraboneka urwandiko Pawulo intumwa yandikiye Abakorino, urwandiko rwa mbere Pawulo intumwa yandikiye Abakorino, igice cya 13 umurongo wa 11. Haravuga ngo, nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Amen. Nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, nkanibwira nk'umwana muto, nganatekereza rwose nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu bintu by'ubwana. Bene data nshuti z'umusaraba, hari ibintu biranga umuntu ukiri umwana. Icya mbere, umwana wese guhera ku ruhinja, mu bana batoya kuzamura mu myaka nk'itatu, ikiranga abana barangwa no kurizwa n'ubusa. Umwana wese arizwa n'ubusa. Uriya ari umwana witegereza ukabona araturitse ararize, ati mama dore kiriya kiri kundeba, akarira agahogora kubera ko umurebye gusa. Hari n'umwana nyina aca ahantu amuhetse mu mugongo, yanyura hari utubiswi twaduhenda abana ngo ibirera abana, utubombo, umwana ukabona ararize ati yehehehe, ati ye baba we, kugira ngo nyina yadafite ubushobozi arihuta akikura aho ngaho kugira ngo umwana adakomeza kurira. Abana barizwa n'ubusa. Hari ukuntu rero njya numva nkumva umugore arijijwe n'ubusa, kumva umuntu araguhamagaye nkatwe tubwiriza ubutumwa, mukozi w'Imana avuze kuri tele, ati ndagushaka, ati uko ndeba uko, ati mfite umugabo tubyaranye 5, ati tugishaka najyaga azana iposho ry'5,000, ati umuntu akareba uko abigenza, bwacya akazana 10, akazana bingahe, ati none ubasigaye azana 1,000, ati hoya njye sinabivamo, urugo ndaruvamo rwose. Urumva uyu mugore atari umutabagize? Nibura nawe ako gahumbura cyakabona. Yo, hari abagore bazisaziyemo atazi uko iposho risa, atigeze abona umugabo agira icyo amumarira. Kandi abo bagore ntibabuze gukizwa no gushaka ubwami bw'Imana, bagasiganwa bashaka ubwami bw'Imana. Ariko abandi bakarira ngo nuko bazanye 1,000 ukabona ararize, akiriza ngo nibamusengere ngo aruvamo. Akuretse ubukunguzi, urata umugabo umubyaranye 6 mwabagore usubire kuba inkumi, urajya hehe? Mugani abantu biriya mu majaruguru kare bavuga ngo mbese uraja hehe, uraja base, uraja hehe, icyerekezo cyawe ni ikihe? Hari ukuntu najyaga nsura amakorari ukagera mu bantu b'impinja, nukuri abana barizwa n'ubusa. Ukabona umuririmbyi nibadirije abashyize ku murongo,
niba ari uwo bafashe yari imbere bamushyize inyuma ntiyongere kuririmba ikiniga kikaba cyose cyangwa bagahinduranya mikoro. Abana barizwa n'utuntu tw'udukinisho. Ubwo uwo bayambuye ntiyongere kuririmba akajwigira akagira agahinda ati ntiyongere kuririmba kuko bamwambuye mikoro. Uwo bashyize inyuma ntaririmba akajugumba, kandi n'uwo bahicaje kuko nawe ari imbere bacira inkonda. Ukabona data afashe mikoro n'ubufantezi. Arega Imana nuko yafunze isengero, yari akavuyo kari karabaye kenshi mu rusengero. Sanga umuntu afashe mikoro wagira ngo nagacupa ka fanta yiminusa n'ibikabyo byinshi. Reka data we ngo ari kwemeza ababaya, baba we ngo ari kwemeza abaturage, ngo yari yarabimubwiye. Uwo bayambuye nawe we baye bayikuyeho ati uyu nguyu aba ari uyifata, agahita byimba ati ni ukuri. Niba amateraniro arangiye akabwira mugenzi we ati iki kintu burya ntabwo kintunguye, Imana yari yarabimbwiye, yari yambwiye ko ije kunyereka bangendaho rwose. Umuntu akarizwa na mikoro batahemba nta mafaranga, kandi burya nubwo bayihaye mugenzi wawe mufatanyije umurimo, muri ku rugamba rumwe. Ni ukuri bene data murabasira hamwe, mwakagombye kwerekeza mu cyerekezo kimwe, waba uyifashe waba utayifashe. Ni ukuri mu mwuka imbere y'Imana mupfa ko muri kuyikora mwese mufite mikoro. Sanga umuntu ararizwa n'ubusa, sanga abadiyakoni bari gusigana ngo kuri bonane ngo nakoropye urusengero njyenyine, bari mu kwezi kwa 9 bari mu kwa 10 ngo none sinzakomeza gukoropa, kandi aheruka kurukoropa mu kwa mbere. Ngo ntabwo nzajya nkomeza kurukoropa kandi yararukoropye mu kwa mbere, cyangwa Satani ararukoropye ugasanga arasigana nk'abana b'icuke. Iyo umuntu akiri umwana, abana barizwa n'ubusa. Nkiri umwana ugasanga perezida cyangwa se ba visi perezida, ugasanga niba bagiye gutora ngo hoya yego siduma bantora ngo rwose rwose ngo ningira Imana y'Imana ikarangira ngo ngo Mana ngo sinzatuma bongera kuntora, ibyo nabonye birahagije. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuzaba kubaye ubusa. Nugamburura mu kureka gukorera Imana wa muhanuzi we, kuko uhanuye bakavuga ngo na madayimoni agukoresha ati uriya si umuhanuzi ahubwo ni Shitani yamukore, ugahiturira ukajya kure mu ntuzongera kuvugira Imana. Nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuzaba kubaye ubusa. Abana barizwa n'ubusa. Reka tukarenge akandi ka kabiri karanga abana. Hari ijambo nigeze gutambutsa kuri YouTube nyine kuri yicano rivuga ngo ukurikije igihe tumaze, riri mu Baheburayo ibice 5:12, ngira ngo niho umuntu yahera ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha abandi. Ukurikije igihe tumaze mu gakiza, ntabwo twakagombye kuba turi kurizwa n'ubusa, turizwa n'amamikoro, turizwa no kujya kuri senti, turizwa n'amakitari mwabacuranzi mwe. Ntabwo twakagombye kuba turizwa no guhagarara ku myanya y'imbere ngo abantu baturebe. Twakarijijwe no gushaka ubwami bw'Imana, twakarijijwe no kuzura umwuka wera, ukarozwa nuko Imana itarakuzuza umwuka wera. Ikindi kiranga abana, nkiri umwana muto navugaga nk'umwana. Bene data, nta mwana ugira ibanga. Ibanga ry'umwana nicyo yibagiwe, ubundi umwana avuga icyo agiye ahuye nacyo cyose. Kera mu rugo iwacu hari umwe muri basaza banjye, iyo wagiraga gutya ugakora nk'agakosa muri kumwe rwose ukamubwira ati rwose niba ari n'akantu kagahenda abana nk'uko twari turi abana, niba uri kurya ufite n'umuneke ukamuheza ati rwose ungirire ibanga ntubivuge. Yarakurahiraga ati rwose simbivuga. Ariko kuko yari umwana, nijoro mwaba muri ku meza wajya kumva n'urugero ariko ndi kubahereza, ukabona arahagurutse aje imbere yanjye ati mberizi bya bindi mbivuge. Papa yicaye hariya, mama ari hariya. Mama ati nibiki mwana? Oya rizi mbivuge. Ukabura ahantu wahera umubwira ngo ntubivuge. Iwacu bahise bagira amatsiko, abaho bose bakagira amatsiko. Nta banga ry'umwana, wararakaraga ati bivuge, akabivuga yarangiza nuko. Bene data, kuburya kubwira umwana ngo ntuvuge iki ubumuhemukiye, umwikoreje umutwaro uremereye. Akura umubwira ngo ntubivuge, ahubwo amubwira ati ibingibi nushaka kubivuge ndumva nta kibazo. Unajya kubara iyo nkuru arumva imuteye ubute, arumva nta gaciro kayo. Ariko mu gihe ubwiye umwana ngo iki kintu ntukivuge, ubu muhaye ni nko kumwikoreza umusozi aruhuka avuze. Birababaje bene data, nshuti z'umusaraba,
kuba b'itorero yaba abashumba inama iba abanyagice bakayimenya, abapagani bakamenya amakuru y'ibyabereye mu rusengero, korari igasenga yiherereye iminsi 3. Niba umwuka w'Imana aciye mu muhanuzi akagaragaza inkozi y'ibibi hagati muri bo, ati uri umusambanyi, n'abantu bose bakabimenya muri iyo karitsiye ko hagaragaye umusambanyi muri korari. Kubera iki nta kwigirira ibanga, nta kumenya kubika ibanga? Birababaje kuba uri umugore utazi kubikira umugabo washatse ibanga, ndetse n'iwanyu bakamenya ko umugabo wawe ari igisambo. Biteye isoni n'agahinda. Birababaje kuba uri umugabo utazi guhishira umugore wawe ibanga, ukagaragaza ubupfapfa bwe mu bandi. Uri umugabo utazi kubika ibanga, ngo ubike ibanga ry'ubupfapfa bwa shobuja bose ugukoresha. Cyakoze ari nk'ibyaha byakwicisha wabigaragaza, ariko ni byiza niba uri umukristo hari ibintu tugomba kugira amabanga, ukagira ibyo ubika. Banza urebe mu bintu ugiye kuvuga abo biri bufasha abantu, icyo biri bumarire bene so. Twikomereze. Birababaje kuba tutazi kugira ibanga turi abakristo, biteye isoni n'agahinda. Sindumva abapfumu bari kumena amabanga y'ibyabo bavuga ibyabereye mu gutera inzuzi. Sindumva abacuraguzi bamena amabanga. Sindumva abatinganyi bari kugenda bamena amabanga mu nzira y'ubutinganyi bwabo, ariko kumva abantu bagiye mu butayu, bagiye mu nzira no mu mihanda bari kumena amabanga y'Imana yababwiye. Umukristo utagira ibanga afite icyo abuze mu mutwe. Ni ukuri ntabwo wagendera n'Imana utazi kugira ibanga. Ako tukarenge. Ibyo ni ibimenyetso bigaragaza kuri bebe. Mwibuke bakristo bene data, imbaraga zabera zitaramenagurika. Kera bakristo nko mu itorero ryacu rya Pentekote, unikoro ku ruhimbi mwiterano w'abantu muri paruwase yateranye, akatura ko yasambanye ntibirenga umuryango w'urusengero bikaba mu rusengero. Abakristo barangwaga n'ibanga, ahubwo umuntu niba yatuye ko yasambanye, ko yari umurozi, abantu bakarira bakamusengera agahabwa izindi mbaraga ntazasubire mu byaha. Ariko abiyi minsi ibeshye uvuge gusa ko uri umugabo wakoze ku ibere ry'abandi umugore wawe adahari, ahubwo nibyo utavuze barabyongera. Uri umuhanuzi urahanura agace gato bagashyiraho n'ibindi bikwicisha. Kubera iki nta banga? Ibi ni ibimenyetso bitakaza inkonda. Abantu batazi ko turi ababebe bacira inkonda ukurikije igihe tumaze twigishwa, tuba turabigisha ababandi. Ahangaha nongere ngaruke ku mwana. Kiri umwana muto, navugaga nk'umwana muto, nkanibwira nk'umwana muto. Bene data, ibyiyumvo, servo y'umwana, uko umwana atekereza. Nta mwana kwambara ubusa k'umwana ntibimutera isoni, ndakurahiye. Nta kibazo umwana yagira kuko yambaye ubusa, reka da, kuko batarashyikira ijambo ubusa icyo ari cyo. Ariyo mpamvu ushobora kubona arwanira no kwiyambika ikabutura akayicisha mu mutwe, ushobora no kubona wamwambitse ukabona bikuye amanejejwe no kwambara ubusa akagenda yiruka ari guseka, kuko ni umwana. Nagiye mbona abana bato cyane cyane nk'abakobwa, reka bariho ntangarugero utwana tw'udukobwa duto, bakatuzana nko mu materaniro nyina yakambitse agakanzu keza. Abagore bazi gushyeshyereka, ibyo bita gushyeshyereka, kubyinirira, ati mama shenge we, yucyucyucyucyu kikobwa we, wambaye agakanzu keza. Wajya kubona ukabona umwana arazamuye, akazamura kagakanzu, tido harimo n'ikarisho, tido harimo n'ikarisho, papa yanguriye ikarisho, ati reba harimo ikarisho iriho udusharo. Kubera iki? ni umwana. Bene data, mwabagabo mwe nawe wakwambara suveto migura 100, washima mu rusengero ati murebe nambaye suveto migura 500, wenda tubare iramutse ibayeho wayerekana. Washyikiriye kwambara ubusa icyo ari cyo. Hari ibintu tutagombye kwerekana, kugaragaza isoni z'ubwambure. Bene data, mwabagore mwe, hari ubwo wakwerekana agasutiye ati murebe ndashimira Imana ko nambaye isutiye ihenze. Ibyo ni ibintu biteye isoni, ntiwabigaragaza. Nubwo yabihenze n'ibanga riri imbere, hari ibintu utakwerekana biteye isoni. Imyaka yawe, icyiciro ugezemo, kuba ukikigishwa kwambara. Uri umubyeyi bakaba bakikwigisha kwambara.
uri umukobwa ngo amajipo asatuye mu ngoro z'ibibuno bakikwigisha kwambara imyambarire, uri umusore bakikwigisha kuzamura imyenda gutagaragaza amasuvetoma n'amabara yazo wambaye. Uri umukobwa ni ngombwa ngo tumenye ibyo wambariyeho imbere, imyaka yawe, ikigero cyawe, ukajya mu bukwe wambaye isengeri yanitse amabere n'imishanana, uri umupantekote, uri umuhanuzi wuzura umwuka wera, ngo uri marene wambaye ubusa. Uri umugeni ukambara akantu gaciriye aha gusa. Boshye uri uw'isi, ubundi cyarangaga umugeni. Biriya byose bambara binasesuye byagaragazaga ko ari umuntu nyine utwikire kuva mu mutwe. Ni gute twajya kureba isoni z'ubwambure bwawe? Amabere yawe ninde uyashaka kuyareba? Bayamenye se bitanga iki? Mwene data, amaguru yawe ngo urayerekana ngo uteye neza, uriko wanitse amaguru hari icyo bitanga? Uzi ko inka rwose wenda nimushake mujye museka, inka barusha ubushongore, amaguru yayo akatira mu isombe, mu mboga. Amaguru y'inka ni imari, ariko ayawe urayanika nta n'uguha icyatanu. Gusa urukurushywa ni iki? Biteye isoni n'agahinda ko uri umukristo. Imyaka yawe ugezemo, waba usengera kwa padiri nk'ibindeba, waba uri umuprotestante, aho uri hose, ni gute umusiramu akurusha kwambara? Umugore akitwikira mu musigiti utabona mu ntege ziwe, masera kwa padiri akambara ntubone mu ntege ze, ariko wowe uzura umwuka wera, wowe wumvisha ubutumwa bwiza, ni ukuri bw'ubwami bw'Imana, ukumva ijwi ry'Uwiteka, ukanga ukiyandarika ukambara ubusa. Ukurikije igihe tumaze twigishwa ijambo ryo mu Baheburayo ngo tuba turabigisha abandi, ngo twahindutse abo kuramizwa amata, za nyigisho z'ibitangaza gusa zo kukubwira ngo yarabibonye, ngo akira, ngo bwira mugenzi wawe ngo ndabitahanye, ngo fungura isakoshi ngo iguhe amafaranga. Ubwo n'ubwesi korayo n'amabandi kubwira gutyo. Ntabwo Imana duhamagariye gufungura amasakoshi ngo ishyiremo amafaranga. Yesu yaravuze ngo nazanywe no kugira ngo intama zanjye zibone ubugingo kandi bwinshi. Ntabwo ari amakofi mu mafaranga, ntaho bihuriye n'iby'ubwami bw'Imana. Twigarukire akandi kantu nanone karanga, akamenyetso karanga abana. Burya abana bakunda kurangwa rimwe na rimwe no kwinyarira, akabikemura rwose. Ariyo mpamvu babambika amaranje n'amapampegisi, ibyo byose bakamwambika kubera ko bazi ko ari bubikemure. Yaryamara birangiriza aho ngaho. Abana barinyarira, nta kibazo afite, ashobora no kuva aha ngaha akajya kuri aritari ku ruhimbi, ari kwikinira no mu nzu y'Imana aho abantu bateranye, akagenda uwajya kubona ukabona aranyaye kandi agaseka kuko ntacyo bimubwiye. No kwinyarira abana barabikunda burya. Ariko hari igihe usanga afite umubyeyi agafata igiti akavuga ati nkurikije imyaka yawe ntabwo wakagombye kuba ikinyara mu buriri, agacisha agakwita ati nukuri n'ikindi gihe. Bene data, nyamara ari uruhinja bazimesaga bari kuvuga ati umwana nukuri iyo waranyaye, ariko hari imyaka umwana ageramo nyina cyangwa se agafata igiti agakubita. Bene data, niba abana b'abantu turamirwa inkari z'abana twibyariye, Imana yo mu ijuru ninejejwe n'inkari z'abadacuka mu rusengero. Burakeye umugabo ngo yaguye mu busambanyi, unongeye naguye ngo aje kwatura. Nta gufata icyemezo ngo ucike kuri uwo munuko wo kwinera. Ndetse ukageraho umuvuga butuma ukajya kwigisha abantu ukirigisi, ukicituma mu myenda, ugisamba n'ugitingana. Niba ababyeyi barambirwa inkari, bakaramirwa kumesa imyenda y'abana babyaye, Imana niyo izahora ikumesera iteka, niyo itarambiwe uyu munuko mu itorero no mu bashumba bakikinera, bamwe bakinyarira, abaririmbyi bakinyara, urigisha abandi nawe warabojeje aho uryama, harabaye harutwa n'ahinga hanuka ngo mwana imbabarire nongeye nasamba, imbabarire bankora kwe ku mabere boshye ari amavoka birirwa bakandagura. Ntukwiriye gufata icyemezo ukavuga ati nkurikije imyaka yanjye, rigahuza n'iriya jambo ryo mu Baheburayo ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa. Tuba turabigisha abandi. Hari ibyaha bitakagombye kuboneka ku mudiyakoni, nko kujya mu bapfumu bakuroze ngo ugiye kwirukisha. Niba dusenga Imana ivuga inakora, kuki tutasenga Imana ikadukiza amarozi? Iyi Mana ikiza giripe yonyine.
nikoye ni gute uri umukobwa wirukanga mu ngo z'abasore ugiye gutanga y'amavase ngo ugiye kubasura kake ngo wagoye kuki udacika ku nkari ku bintu byo kwinyarira no kwinera ugahora uboza imyenda ugahora uboza amatera uryamaho kurara uririmbamo ugahora hanukamo ubusambanyi hejuru yawe itorero usengeramo hagahora hanuka ubusambanyi itorero uyobora hagahora hanuka umwuka w'ibyaha by'urukozasoni gukuramo amadu ubwicanyi no kugambanirana hagahora hanuka amoko ubutu n'ubututsi n'ubutwa hagahora hanuka ubujuru uri igisambo uri umudiyakoni wiba amaturo uri umuntu w'umukristo ukijijwe ari uburana imanza z'amahugurwa iby'abandi. Umwana arangwa no kwinyarira, hari ibyaha bitakagombye kubabonekaho ukurikije igihe tumaze twigishwa. Muba muri abigisha b'abandi, reka tureke kuri ako kantu ko kwinyarira. Ngo nkiri umwana muto, navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana. Ibitekerezo by'abana inshuro nyinshi ahangaha muzitegereze, ariko mbere yuko njya kuri ibi bitekerezo by'abana, hari akantu nabonye kwa muganga nitegereje. Mfite papa wanjye ari umuganga, nubwo yabaye umusirikare ariko yabaye n'umuganga. Hari akantu naje kwitegereza rero. Nigeze kujya rimwe kwa muganga kuri centre de santé, mbasanga abagore bazanye abana. Naje no kubireba ku nsengero nsanga birahaba. Uzacunga abagore bajyanye abana kwa muganga bagiye kubapimisha, n'abagore bajyanye abana ku nsengero iyo basohotse bagiye gutunganya abana, ababyeyi bururutsa abana mu mugongo. Hari akantu nakuboneye. Iyo umugore yururutsa umwana mwiza uteranye, inshuro nyinshi akimukura mu mugongo, wa mwana aramurata, abanza gukora ikintu bita kumunanura. Umwana akigora, si yanamwambitse neza we, umwana arinanura akigorora, nyina agashyira akarambura amaguru, mbese nyine yarangiza akabona akamuha ibere akamwosa. Naje no kureba rero abagore bafite abana b'uruzingo bazingamye. Iyo nyina amururutsa, sindabona umugore unanura umwana w'uruzingo, amukura mu mugongo ahitiza, agafata agatenga kwitwikira. Kubera ikintu uruzingo ararata ikise, ntacyo arata ni uruzingo. Noneho uruzingo nyina uwose umwana uteranye n'amabere yayakuriramo icyarimwe, kuko abavuga ati nakoze imirimo, ntaragakoze rwose. Ariko uhetse uruzingo abatwikiriye ahisha, abafite ipfunwe n'ikimwaro. Noneho abana babiri nibo ngendereye, umwana uteranye mwiza n'uruzingo. Aba bana ntugire ngo bafite kamere imwe, imico imwe. Babana bateranye inshuro nyinshi usanga ari n'abana b'amahoro beza, baseka, abahisi n'abagenzi. Ariko uruzingo rukunze kugira umushiha. Nyina ruhereza niba ari cyaba karayi cyaba ikijumba akabararize, akabararize. Bamuhereza ibyo kurya akarira, babimwambura akarira. Uwo mwana ararushya, ntiwamwakira nyina, ahora yizirikiye kuri nyina, kuko abavuga ati nta n'unkunze. Ariko wa wundi uteranye usanga reka data sekera abahisi n'abagenzi. Nuko none rero nitegereje no ku bandi bagore, iyo baza kureba abandi bantu bari gushungera b'abana, kubitegereza, usanga wa mwana uteranye naho yaba atazi ise wamubyaye, usanga avuga ati mbega umwana we. Buriya abagore bazi kubeshya cyane, ati mbega umwana we, iminwa ni se musa kandi ntawazi, ibitama amajisho ni se wabo, ni nyirasenge kandi nta nabazi. Ariko bene data, turi kuri aba bana bombi bateranye, muzitegereze bene data. Uyu mwana uteranye imbere y'Imana agaragara nk'umukristo birimo neza. Inshuro nyinshi uyu mwana arifuzwa, umuntu w'umukristo ukijijwe w'inyangamugayo no mu bukwe arifuzwa, bakamushyira kuri stoke kuko baba bamufitiye icyizere ko atari buhemuke. Uyu mwana uteranye baramureba bakavuga ati asa na se, asa n'Imana, bamubonamo Imana. Nubwo waba utagira n'ubudiyakoni mu rusengero, asiteri bakwita amazina, uravuga amagambo ati bya bintu wavuze uburyo uzi ko ari umuhanuzi, bakubonamo ishusho yo kwera, bakubonamo so wo mu ijoro. Ariko umwana wazingamye, uzacunge, muzitegereze muri abantu bakuru, nta mugabo ndabona, nta mwana ndabona. Muzacunge babana bateranye, usanga bitwa ngo uwase, usa na se. Sindabona uruzingo rwitwa uwase,
usa na se ntabwo ndabibonaho. Yesu ashimwe. Kubera iki? Uwo nguwo nyina abasa na nyina. Umunyarwanda aciye umugani ngo umwana mubi wese asa na nyina. Asa na nyina. Bene data, umuntu ashobora kuzingama mu mwuka nubona ijambo ry'Imana ritagufasha, no gusoma Bibiliya ubwawe bitakigufasha, nta ndirimbo ikigufasha, abantu baririmba rekada, bahanura ati ni abanyamitwe, nta kintu kigufasha mu by'inzu y'Imana, ibintu byose byarakubihiye, uzamenye ko wazingamye mu mwuka. Ikindi, uyu mwana w'uruzingo wizingira kuri nya no kwihambira mu madini. Umushumba wanjye mba mu idini runaka kwa bishop, mba muri ADEPR, udashobora guhinduka wizingira kuri nyoko gusa, ariko nta kindi kintu kiguhindura. Usa na nyoko. Ntabwo usa na so, ahubwo usa na nyoko. Abo ngabo Yesu yaravuze ngo musa na so Satani. Kuko warazingamye ntugira iterambere ryo mu mwuka. Ako kari gaciyemo. Narindi kubana nkiri umwana muto, natekerezaga ibitekerezo by'abana. Natekerezaga nk'umwana nkiri umwana muto, navugaga nk'umwana, nkibwira gutekereza nkatekereza nk'umwana. Murambabara reka nkarebe neza ntaza kugira ibyo nangiza, kuko ni byiza uko umwuka w'Imana iyo ampaye ijambo numva ntarisobanura uko narihawe. Nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto. Ariko maze gukura mva mu by'ubwana, ngatekereza nk'umwana muto. Ibitekerezo by'abana, ibyiyumvo, gutekereza kw'abana, abana batekereza biri hafi. Nta mwana utekereza ko iwabo hari ibibazo by'ababyeyi ntibireba umwana. Icyo ni kimwe. Ikindi, umwana abona ko ibintu byose kuba ibye byoroshye. Ariko reka nze kuri aka kantu ko gutekereza nk'abana. Ahangaha haravuga ngo natekerezaga nk'umwana, ibibazo by'ababyeyi ntibireba umwana. Gute? Urugero, hari igihe umugabo bashobora kuza kabona bamwambitse ipingu, wenda banki ije cyangwa se polisi yakoze amahano. Kuba umwana bagiye gufunga se, umwana ibyo ntabireba, ntaratinya kubwira mu maso y'abapolisi ati papa ungurire dodoka, kandi bashoreye se bagiye kumufunga. Kuba basohora ibintu banki igiye guteza iby'iwabo, ntabwo umwana urabona ko iwabo hahuye n'akaga. Nihaza n'abandi bana mu gushungera, ushobora kubona ari kwibwira ko udundi twana tishati twebwe turimutse yishimye, kandi umugore n'umugabo bahagayitse bari kwibaza aho bari bujye. Gutekereza kw'abana, abana batekereza biri hafi. Natekerezaga nk'umwana, ibibazo by'ababyeyi ntibireba umwana. Bene data nshuti z'umusaraba, bakristo bene data, abantu bakunda gusenga, ndabwira abakristo nyabakristo, nimurebaho itorero rigeze. Sindebye amadini, kuko nta na hamwe birwavuga ngo birera. Murebe uko itorero ryatangiye kera, abantu bitwararika, yewe no mu banyamasaha batabadive. Kera nabonaga iwacu bambara bikwiza, bakambara ibyera ku munsi w'isabato. None ubu ngubu n'amamini barayambara n'amakora byose, wagira ngo mbese abandi ukabona bitwararitse kuri wa munsi wo kuwa gatandatu, batinye gusambana kuwa gatandatu, ariko ku yindi minsi ukabona ni za ruhaya, ukagira ngo Imana ireba kuwa gatandatu honyine, ireba ku munsi w'isabato. Ukabona abakirisitu biyora bicamo ku cyumweru abahehe, ariko ku yindi ukabona abantu nukuri agiye muri korari yambaye ijipo igera hasi ikubura kuko ari kondisiyo. Ariko ntababazwe n'ukuntu korari yabiri gupfapfana ngo yafata ibihayisengere, ntababazwe n'ukuntu itorero riri gusubira inyuma, ntababazwe ugasanga ari kusaba Imana ngo nyihera idodoka, nyihera kujya muri Amerika, mpereza visa, mpereza inzu, mpereza umugore, mpereza umugabo, ariko utababazwa n'uko itorero riri gusubira inyuma. Abakristo benshi bari kugwa, ngo ibyo bigutera agahinda, ahubwo ukaba umeze nk'umwana ukiri inkonda uri kwisabira amabombo n'ibindi, kandi ubona umubyeyi wawe ari huye n'akaga. Aho ngaho uri umukristo. Mvuze byinshi wenda nuko byajemo, ariko si byinshi. Urebe kure aho usengera, iterambere ryo mu mwuka mufite. Niba muri ADEPR abantu barasengaga iteraniro nk'abantu nk'ijana, bigasoza abantu nka 70 buzuye umwuka wera, tukaba dutangira umwaka ukarinda usoza umudugudu nta muntu ubatijwe mu mwuka, ibyo bigutera kugira ubwoba.
n'abitwa ko bafite umwuka w'Imana babigize bizinesi, igishoro, ubucuruzi. Imana imubwira ijambo rimwe agashyiramo n'atanu ye bwite, ntatekereze ko ayo magambo avuze ayitiriye Imana azayabazwa. Murebe gusubira inyuma kwa benshi bigutere kugira ubwoba. Akandi nababwiraho ku mwana, natekereza nk'umwana nkibwira nk'umwana. Ibyiyumvo by'umwana, servo, gutekereza ko umwana akiyumva, nibwiraga kwibwira. Umwana abona ko ibintu byose kubibye byoroshye. Ariyo mpamvu imodoka ishobora kunyura ngariya hakurya ukumva umwana arahangaye ngo ari we, ngo dore imodoka yanjye we. Yabona umuti itambutse ati dore nayo iriya moto ni yanjye ndayibatanze. Ayiwe ati dore. Aha nagaruka ku bantu bitwa igitsina gabo cyane cyane, ariko n'abagore barimo. Iyo usanga umuntu w'umugabo arara ataryamye, uretse ko Imana yaciye agakungu muri iyi minsi, yashatse kwerekana ko byose bishoboka. Umuntu ntaryame ngo ari gufana ngo Arsenal, ngo ikipe ye, ngo APR, ngo Rayon Sport, ukumva ngo ikipe yanjye kandi batanakuzi. Ngo ikipe yanjye Manchester ngo irakina Barcelona, nturare mu rugo banatsinguka rutariye. Ugasanga umugabo ari kwahagira ibindi ari kureba kuri televiziyo uko bagenda ati ngo ikipe yanjye. Urushika umwana ureba imodoka ngo dore imodoka yanjye. Weho n'umwana umukuru nindi, umutoya n'uwuhi. Urinda wajya kwahagirira Manchester barakuzi. Oya batwara igikombe baguhaho byibuze ku midari bambara, byibuze bati dukurikije igihe wahagiriye n'ukuri, reka tuguhe amazi yo kunywa. Niba uri umuntu w'umugabo wahagizwa n'utwo tuntu, uzareba umwana, ntubone umwana ari kuvuga ngo dore imodoka yanjye, uzahite wumva ko ubwenge bwawe mungana. Nkiri umwana nibwiraga nk'umwana, ariko maze gukura mva mu bintu by'ubwana, mva mu mikino. Reba kurara wirirwa uri kuvuga kuri televiziyo ati wow, ibintu uri kureba bitari na hafi yawe mu gihugu cyawe, byibuze no muri stade ukabitangira amafaranga. Wibaze ngo ndamutse mpfuye, haryo wafunzwe bakumarira iki abo witwa ko ari abawe, iyo kipe yawe. Iyo warwaye mu bitaro hari kamukaru bakuzanira, nikoye bamenya uba. Iyo bagusohoye mu nzu wabuze ubwishyu, hari icyo babikoraho. Rayon Sport hari kirakumarira. Uretse ko banza wibaze ngo umwana ubona imodoka nawe akavuga ngo ni imodoka yanjye, umubonye nta museka kuko abaza ari umwana. Ni ukuri nawe ibwenge bwa nubwo uri mukuru, uri umugabo, ariko burya uracyari bebe, uracyatakaza inkonda. Aha muri Bibiliya twakatira tukajya mu buhanuzi bwa Daniel ngakwereka abagabo bakuze, abana b'abahungu nabita abagabo, bari abasore, Saduraka, Meshake na Abedenego. Aba bari bakuze bamaze gukura, bajyanywe i Babuloni, bakirenga umupaka w'iwabo bavuye mu gihugu cy'iwabo muri Israheli, binjiranye i Babuloni kugambirira kutiyanduza. Bagambirira kutiyanduza. Umva abantu bakuze, umukobwa ukuze agambirira kutiyanduza, nubwo yaba ari umusore w'ifiyanse ntiyiyanduza. Bimwe ngo mpereza akabizo kuri telefone ntiyiyanduza. Amina, haleluya. Umusore ukuze mu mwuka ntakangwa n'abagenda bazunguza amabuno bayakatisha, bayajyana bakatisha, bazenda batetiza nk'imbata zigiye kunywa amazi. Ibyo ntibimukura mu mwuka, kuko akuze yumva ari umugenzi uri kujya mu ijuru. Reka yakuze abireba nk'ibibambwe, nta kimukura. Musange yakanuye amajisho. Hari ibintu njya nitegereza ukabona umugore uko akata niko yakanuye amajisho, uko akatareka data wagira ngo ni inkoko y'isake iri kwitegereza inkoko kazi uko akata. No, umuntu ukuze ngo bagambiriye i Babuloni, banga kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Mwabagore mwe ndi kubwira baba Kristo aho uri muri Amerika, utabagura amatwi upakiramo amaherena ngo ukuri gusukisha. Ibyo ni ibimenyetso by'abana. Ntunyuzwa nuko Imana yakuremye. Ekada uri kwiyanduza ngo bari guhambiraho amadrede, aho bukera barahambiraho n'ibifuka. Urushaka kwemeza abantu ngaho inzara wazishasheho amabara. Niyo mpamvu usanga no kwisengera bibananira, kubera iki ntukiri karemano, nturi originali. Umwana wawe ararwara ntuwe washobora kumusengera kubera iki intoki zawe ni pirate, nizikira uko Imana yaziguhaye. Ariko burya biri originali, wahamagariye ikakumva, kuko Imana izirana n'ibyaha ndetse n'ubwibone, ikazirana n'abantu bishyira hejuru.
ntabwo waba warigize umuzungu uri umwirabura ngo Imana ikumve. Imana ikundana n'abantu bicisha bugufi. Maze gukura Yosefu yageze muri Egiputa, yanga kuryamana na nyirabuja muka Potifari kuko yari akuze mu mwuka. Bene data, abasore bagicika muri iki gihe. Buriya muka Potifari namubwiranya na muka minisitiri, buriya nta mugore mu minisitiri wabona ahengamye umunwa ameze uko. Reka abari abagore bakosoye beza, ariko yanga kuryamana na nyirabuja kuko yaravugaga ngo nubwo data atandeba, bene data ntibandebe, data Yakobo ariko iyo mu ijuru rikundeba. Aravuga ngo sinahangara gukora icyaha gisagira mu maso y'Imana. Yemera kujya muri gereza. muka Potifari aririza, avuga yuko yaramufashe. Yosefu aremera, araceceka, ntiyanatabaza ngo avuge ngo ari kumbeshyera, wenda uyu mugore arabeshya. Ajya muri gereza zirakarengana, Imana irabireba, yanga kwiyanduza. Bene data, hari abasore bakuze mu mwuka. Birababaje muri iyi minsi mwitoro kutabona abasore bakuze, utabona abakobwa bakuze bavuye mu bwana mu gutakaza inkonda. Ariko maze gukura, uzacunge ni byinshi navuga ku mwana, natanga ingero nyinshi, ariko niba warakuze ugaragaze mu maso y'Imana ko ari umumaro ufite. Ariko niba ugitakaza inkonda, ukikinyarira, ukiryama udasenze, ukabyuka gutyo utagishobora kureka ibiryo, abana bararya buri munsi, ntago wamwima ibiryo ngo ufate ibihe byo kwiyiriza ubusa, uracyatakaza inkonda. Reka dusenge. Ariko ndakwifuriza kugira gukura mu mwuka. Uri umugabo, uri umugore, uri umusore, ukagira aho uva kuko iminsi ni mibi. Ibi bihe bya nyuma, abatubanjije ba Daniel bari bakuze, bemeye kujya mu nzobo z'intare kuko bari bakuze. Bahanuzi bavuga butumwa. Ni byiza ko mukura, wihanura ibyo abantu bashaka, vuga ibyo Imana ishaka. Nabi ni ukuri, ariko ugaragaza igikuriro cyo mu mwuka. Ubu uri pasiteri, bikujyana mu bintu byinshi. Niba warahamagawe n'Imana, injira mu muhamagaro, urebe ko Imana mutagendana mu minsi usigaranye ku isi, kandi ikazagukora iby'ubutware. Naho bataguhemba umushahara wo ngaha mu nsengero, Uwiteka arahemba. Uwiteka iyamanuye manu mu Bisiraheli muri Egiputa, iyo niyo Imana njya senga, ni nayo intunzi. Ntago ncuruza inyanya, nta kandi kazi nkora, ariko Uwiteka arandengera kandi ntasabishe. Yo wubaha Imana iragutunga. Yatunze Abisiraheli irahari mu butayu butagira amazi. Reka dusenge, ariko mbifuriza gukura mu mwuka, mukareka kuba abana bo hasi. Nzi ko ushobora byose, nta cyarogoye umugambi wawe wera. Uri Imana, uri nyakubahwa. Ahangaha Pawulo aravuga ngo nkiri umwana, navugaga nk'umwana, ngatekereza nk'umwana, nganibwira nk'umwana, ariko maze gukura mva mu bintu by'ubwana. Sengeye abantu bose bagiye kumvira ijambo, bumvise iri jambo, batakaje inkonda. Mwami Imana, biryamira uko biboneye, bagasinzira uko nguko, ariko nta gikuriro cyo mu mwuka. Abo bose Mwami Uwiteka, ubahe gukura, ubahe kwezwa, ubahe kuva mu byaha. Bagira isuku, umuntu ukuze ntakunda imyanda, ntakunda kwinyarira, ntiyiyambika ubusa. Bagira igikuriro cyo mu mwuka, Mana Data, kugira ngo bazasingire, bagere muri rwa rurembo Siyoni, bazageraho basiganirwa. Urakoze Kristo, kuri kumwe natwe. Ndagushimiye kuba bari abantu benshi, ngaho tabara abanyantege nke, bambika imbaraga, kandi abarwayi ubakize, abababaye bari mu kago batabare kuko uri Imana. Ndagushimiye kuri kunyumva uri mu ijuru, ngaho kora ibikomeye kuruta twebwe ibyo turi kugusaba. Uri wera, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.